Umva, magendo, magendo we, garuka, nta kibazo, garuka magendo, garuka, banguka, ngwino, garuka, nta kibazo magendo. Ubwo ngubwo ufite bwoba ki? Agize se ngo ngewe nibagirwa vuba, banguka. Komera cyane magendo. Uyu mutwe se byagenze bite, magendo? Sekere nyine ntakumva. None ntaseka se sha? Cyakora koko pe, ubundi Abanyarwanda babivuga ukuri ngo guhora ni ukw'Imana. Buriya se wabonye unyanganya, untwara amazi yanjye, ushyiraho bitatu, uransebya, ugaragaza ko ngewe ngo ndi umujura mu muhanda imbere y'imbaga yateranye. None nyine nawe dore ibihembo ngibyo, nta kundi. Uranyituye none. Ndakwituye? Oya, yo nkwitura njye nari bukwice. Uranyishe. Ariko wahuye n'umugabo wenda ahari noneho. None se mbwira, byagenze bite? Nta mucuruzi ngo ni Kamana. Aranteruye, arandimbagura, aranshikagura. Mwari mupfuye iki se ubwo? Cya Yesu. Yarambeshyeye ngo nguze inzoga ngo simwishyure. Kandi amafaranga Ni zimwe wajyaga kurangura se cyangwa ni izi? Oya, byo ni ibya kera. Ni nyuma naraguze. Arantimbagura, aterura akubita ku ibuye, aterura akubita ku ibuye. Nagiye sehashika barambwira ngo nari ngiye gusa. Ariko warumvise nyine, urumva warajegeye nyine, uri kubyumva nawe. Ariko nanjye ndaje. Uraje ugira uteze kare. Baba we, ubu se sinaravuye sehashika nijoro. Si ubu Banciye 800,000, nzajya njya kwibagisha, nabwo se kubu ngo nari ngiye gusa. Uraje none nyine, uraje n'800,000 n'iki byose kwibagisha, si ubuhemu bwawe se? Kundi nyine. Sha narakubwiye. None se ubwo amaherezo ra 800,000 birafasha? Birava se sinayishyuye. Njye ko nakubabariye, nakwihoreye, wantwaye ayanjye. Ubu se narakubwiye, untwaye 4,500,000, ariko nawe 800 yakuvuyemo. Nzayaguha ariko. N'ubumuga. Nzayaguha. Oya, njye narakubabariye, narakwihoreye. Umva, ugende wishyure, urwane n'ibibazo byawe ufite. Nawe ntubayeho, ndabona ugiye gupfa. Reka ndebe mudugudu. Reba Ariko mudugudu. ngurije turubasa. Ngo iki? Nafashe. Mbe turuwasa? Ngiye kwa mudugudu, ntaza kunywa akantu ngarutse. Bakwishyura uri kunywa, none ushaka kongera kujya kunywa? Nayampaye se. Nzaguhera rimwe. Nta Rega ntari. mafaranga mfite magendo rwose, nawe urasekeje, nta yandi mfite rwose. Ndebe mudugudu, ariko ushaka wayampa. Cyakora Wandwana wowe si we, ntibyakubaho. Ibi se njye ntabwo nagenda ngo nkwe ndeke kwishyura. Nari namwishyuye, sibyo urugomo. Wishyura? Ahubwo. Wishyura iki magendo ko tuziranye? Cyangwa Reka niwe nigire mu isafari. wamunteje, niwe wamunteje ngo ambagagure. Nta kibazo. Ariko wayampa, nyamara nazaguhera rimwe nariye. Ariya kandi nakubabariye, ntugire ikibazo, nta deni umbamo. Reka ndebe mudugudu. Nawe genda. Mwiriwe. Mwiriwe mudugu. Umeze uze, nta kibazo. Akomeza se ndiho. Mudugu, mwiriwe. Mwiriwe neza. Yabawe bamuromete, noneho bamwishewe neza neza neza. Ariko se ni kweli ubu pe, na n'iyi saha ugiye kuzicwa n'inzoga, ibikomere, inkoni. Buri munsi, buri munsi. Ariko baba bandenganya ni ukuri. Ariko bakurenganya batema genda ko nkuzi ngiye nkwiyiziye, kukurenganya ubwo uba ushaka kuvuga ni ukuhe? Ntabwo se. Kurenganya. Sibyo mba nkubwira. Wowe rwose ndakuzi, kukurenganya bwo sinzi, ahubwo ubu yenda mbwira, ubu umuntu mwarwanye wamwishe niwe Rwanda wakwishe? se byaheye. Ese ubundi uwo muntu ninde, mwapfuye iki? Ni wa muhungu ucururiza hepfo bita Kamana, ucuruza butike. Kamana ko nire kwameza ari inyangamugayo. Inyangamugayo se yaheye? Umuntu yaraye, dore ukuntu byagenze. Ntaho mbwira. Naragiye ngura icupa nk'abandi, simaze kurinywa aravuga ngo sinamwishyuye, ajyaho akajya nterura akanshingishije umutwe mu mabuye, abantu bataramwica, akajya uhondagura uhondagura mu bwonko, ubu no mu bwonko hagiyemo utubuye dutoya, ahubwo umenye byatangiye no komoka. Nese ubwo wowe sirahamya ko wari wamwishyura? Nari nayamuhaye rwose, kuko hari wa musaza uhingira amafaranga bamwita umwe urwaye imyate, sinzi ukuntu bamwita. Uriya niho awunywera buri gihe iyo ahinze, n'ubundi niho akorera umushahara we, niho awushyira nawe. Reka nawe niba mutangabuhamya se ubwo wamuhamagara? Arahari se? Ngaho ibaze. Ariko ndakubwiye ngo yaranyishe, nakijijwe n'umuntu wari utwaye ivatiri, araza aravuga ati ko wica umuntu, ariko yansekaguje ibintu, akajya nsekuza inzu, akajya yazanye n'isuka arayinkubita ahangaha. Ubwo ni uko nahavuye, nakangutse ndi CHK. CHK rwe, CHK, uko urabona utabeshya ubu wagezeyo. CHK nawe ubwo banca ngo 800,000. Ni birebire pe mudugu, ni ukuvuga ngo CHK naragiye, ibintu banciye byo ni birebire, ni birebire, ariko byihorere, buriya nanjye bazi ko hari ntarema. Ukuri kwawe rero ngewe ntabwo njya nkwizera. Uriya ni umuhungu ndamuzi. Reka nze reka Nkemurira ikibazo, niba utanakinyemurira unyandikire ngewe njye numva n'ahandi. Ndabanza numve ukuraho kuri, kuko wowe bagenda ndakuzi. Ubwo rero reka mbanze se waba usomwe ko ari wa muhungu hano hepfo kuri Kamana. butike Kamana, reka Kamana. nze ibyo nabyo. Kamana niwe, ariko n'umwicanyi, njye numva mwana mukura no mu mudugudu rwose. Biraterwa reka, ukuri kwawe ntabwo ariko dufatiraho. Reka muhamagare numve. Arakubwira iki se? Halo Kama, ni mudugudu muvugana? Niko se uyu muntu uko ndeba wamwishe bimeze bite? Ngo iki? Ese ko numva ibyo ambwira n'ibyo umbwira bitahura? Ubwo rero reka nkwereke, icyiza ni uko zamuka nonaha unsange mu rugo, uze ibibazo byanyu tubikemure. Niko bimeze, banguka. Sawa, sibyo nakubwiraga? Nibyo uvuga n'ibyo avuga ntibihura, ariko araje. Dore mu mudugudu n'ibindi bintu ukuntu biranankomeranye. CHK barambwiye bati uramenye ntukajye ugenda uza wateze imodoka zisanzwe, kuko iriya modoka ishobora kugucugusa, kuko byageze mu bwonko ishobora kuncugusa, cyangwa abantu ngo bagasakuza nkaba nasara. Ubwo biransaba ngo njye ntege ivatiri. Ariko Ibindi banyandikiye byo kurya byo ni ibintu by'amanyama, sinanabibona. Ariko mbagiye ubwo koko ibyo bintu barabikwandikiye cyane kugira ngo uze uremereze ibibazo? Ariko se mbiremereze uriya muntu, ko nawe ari umutindi nabamushaka? Reka naza ndabibumvikanisha ndeba, ariko byenda ravyo na CHK. Kubera utuntu tw'utubuye yancikaga ku mabuye, ankubita amasuka, ankondagura ampondagura. Ubwo hari ibituntu ngo twagiye mu bwonko byansabaga ko nayo yabuze gato, nibwo nari ngiye kujya indera. Niyo mpamvu nkubwira ibyo by'indera. Reka ze mbumvikanishe, ntacyo, naza mbumvikanishe rwose ubundi. N'umwana amuhamagara ukamubwira akaza. Izo détails zose. Akaza azanye n'amafaranga. Izo détails zose. Akaba ampaye na makeya. Akaba aguhaye na makeya. Wowe ikizima ni uko niba ayo mafaranga yose utanga, udufagitire ujya utwandika. Nta fagitire bampa, barambwiye ngo iyo ari ibintu by'inkovu, by'ibikomere nka gutya, ngo ntabwo batanga fagitire. Ntaze rero mubanze mwumvikane. Ngira aho ngarukira ndabumvikanisha, n'ibyanga ndabandikira mukomeze mu zindi nzego. Niko mudugudu dukora twebwe. Njye nazi ibintu bive mu nzira, njye ndumva mwana mukura no mu mudugudu uriho. Mudugudu se? Kandi no kwa muganga, nk'ubu ibintu banyandikiye byo kurya byo n'ibindi bindi banyandikiye, ibintu ngo by'amanyama ya buri gihe. Ariko uzi ko ubwonko bwari neza neza neza, uzi ko Ndakubwira ngo ubwonko babukuyemo amabuye, ubundi nagomba kujya kwivuriza indera. Indera? Ari cyakora ubu dogiteri azi gupima indera. N'ubundi iyo ndebye ni naho usigaje rwose, indera pe. Niho yaranyishe. Amajyene n'ubundi niho hasigaye.